karimu bada tuba twatoraguye njama twa gura kakayoga ka desa tukabini nitanu tukatuka banshaka kavana banje babaho neza Aha ni muri wa mudugudu ubarizwa mu murenge wa Mamba mu karere ka Gisagara n'ubundi abahutuye bavuga ko batewe inkeke n'urugomo rukomoka ku businzi buhiganje igiteye impungenge kurushaho ariko nuko ubu businzi bugaragara no mu bana bato bakabaye bakiri no mu mashuri abanza 15 amafaranga yo kunywera urumva tuba twatoraguye njama urumva tuba tugura kakayoga ka desa kabiri nitanu tukatuka none inzoga mwamwazi hawe nandeze ko abana bari munsi y'imyaka 18 batemerewe guhabwa inzoga tuba twaziguriye n'abandi kubera iki baba baziguze nabo tuba twaziguriye imyaka n'intarane ziba zirimo ntabwo zijya zikuvamo yashwe nubu tuvuga nubwo wazejwe wasanga n'abasinzi nejo wari wasinze warambonye so nayi nasinze nkubeshyeze muri uyu mudugudu ubusinzi busa n'icyita rusange kuba wutuye mu masaha yose y'umunsi nta muto nta mukuru hamwe yewe ugasanga n'abana bato basangira inzoga n'ababyeyi babo bakabaye babakebura uyu munsi ntago twasinze wigeze ubona ari umuntu utandavirana James wanjye uyu yitwa niyo nkuru James ndi mama uyu ndi mukabayizi Clarisse mba nshaka ko abana banjye babaho neza ariko kubera ubukene bubi no kubaho nabi ntabwo mbasha kubiyegereza cyane James afite imyaka 15 yatangiye kunywa inzoga afite imyaka 10 ubuzima nk'ubu ngo buteye impungenge bamwe mu batuye uyu mudugudu bibaza ku hazaza haba abana batanatangwa no mu bikorwa by'urugomo biherekeza inzira y'ubusinzi bamaze kuyoboka urabona abana nk'aba kubera nk'uko kuko begereye uruganda iyo bahageze nk'uko bagasoma baraza nyine nk'uko babona nk'abari bakuru bariho batera amahandi nk'uko nabo bakagira intambara aho bazi ko nyine ntacyo bibabwiye Ndagengo Alex uyobora uyu mudugudu wa Rugunga avuga ko ntako batagize bahangana n'iki kibazo ariko uruhare rw'ababyeyi rukaba ruto na cyane ko benshi muri aba bana ngo usanga inzoga bazinywera iwabo mu ngo ni mu ngo iwabo bazitahanye bakabaha bakanywa ibyo rero nabyo birasaba amahugurwa yandi kuko hari abana twe twafashije ubundi tubasubiza mu ishuri ariko ikibazo n'ababyeyi batugiye gukosora kuko kugira ngo umuntu mukure mu mutwe umusinzi aramaze kuba umusinzi biragora mu mvugo yumvikana mu gisa no kwivuguruza umuyobozi w'umurenge wa Mamba Manirarora Eugene avuga ko icyo ari ikibazo bakomeje guhangana nacyo cyane cyane binyuze mu kwigisha ababyeyi ngo bamenye kandi batange umusanzu wabo ku rwego rukwiye mu burere bw'abana babo nyamara ariko agatangira asa n'uhakana ko iki kibazo gihari bari gutangaza yuko ari n'abantu bashobora kubona ntanemo nabo bashobora no kubyikoresha utayebye neza akabana byikoresha kugira ngo nyine bagaragaze nyine ikibazo ko gihari ku mubyukuri mu bana batoya nzi bamwe twabajyanye mu myuga hari abari mu bukanishi hari abari mu bwubatsi noneho iyo kwepye gatatagiye ku ishuri ushobora kumubona mu muhanda ariko nubwo duhiga higana nyine ubwo afite ikibazo umubyeyi wakwiye kuba dufasha nyine ubu tumeze nk'abantu bakina umupira twenyine ni cyose kiriye ntubanga ni ikigo n'ubuyobozi urasanga umubyeyi nawe ntiyobora dufite n'amasezerano twasinye n'ababyeyi babo ko bagiye kubashyira mu mashuri ko bagiye kubitaho ariko usanga nyine ari uguhozaho bamwe mu batuye habifuza ko inzego bireba zahagurukira ikibazo cy'inzoga n'ubusinzi bigaragara muri uyu mudugudu by'umwihariko ariko hakitabwa cyane kuri iki cy'abana bato bakomeje kurarukira mu nzoga rimwe na rimwe ababyeyi babo bakabakebuye bagaterera iyo cyangwa ahubwo bakaba ari nabo babibashyigikiramo nyamara ibibo bakabibona nk'imungu ku hazaza h'u Rwanda Hirwa Benjamin TV1 mu murenge wa Mamba mu karere ka Gisagara